Twebwe iyo turi gusudira twita cyane ku ndiba y'isafuriya, tukita ku rugara rwayo, kuko ibyo ngibyo nibyo bibanza kwangirika mbere na mbere. Niba hari umuntu uri gukata amabati avamo outboard, ntaho ahuriye n'uri gukata amabati avamo amasafuriya, ariko bikubahiriza ibipimo. Birumvikana yuko tubabigezeho mu gihe cya vuba, ariko nanone kwigisha ubumenyingiro n'imyuga biba bisaba kugira ngo abantu ubigishe bakora ikintu. Ndi umunyeshuri muri IPRC. Urabona twaje kuri terrain, nkanjye ndahakura ubumenyi bugezweho bugendanye n'igihe. Kuba narize ibijyanye n'ubumenyingiro muri IPRC Tumba byampaye no kwigirira icyizere nk'umukobwa, numva ko nanjye nshoboye gukora nkasudira. So ni tekinoloji yihariye ijyanye na energy efficiency cyangwa kurondereza ibicanwa, kugira ngo icyo baba bacanyemo cyose bakoresha 1/3 cy'ibyo bari basanzwe bakoresha. Twahawe isoko ryo gukora muvero 5233. So izo muvero zizajya mu mashuri arenga 2645. Ikintu kizakurikiraho dushaka kureba ni uburyo twajya ducanira aya mashuri akoresheje inkwi zabaye processed, nka bya bindi bita briquette.